Ubu ni ubundi buryo bwo gusobanura filimi ukoresheje telefone. Hari abantu batasobanukiwe uko wasobanura filimi ukoresheje telefone mu gice cya mbere, bagahora bampamagara, abandi bandika muri comment nzabakorere ino video ari part 2. Rero nk'uko nabibemereye, ubu ni ubundi buryo dushobora gukoresha tugasobanura filimi dukoresheje telefone. Ariko niba uri mushya ku Gihe Tech, uze gukanda subscribe kugira ngo nawe wiyandikishe ku muryango mugari w'Igihe Tech. Amaze kwiyandikisha, ibyo tumaze kugeraho tubikesha mwebwe. Reka turebe uko bikorwa. Welcome. Ku bantu muri part 1 batasobanukiwe neza, barambwiye ngo nakoraga video nihuta. Uyu munsi ngiye kuyikora gake gake. Ikintu uzakora, uzaza muri Play Store yawe, downloading ino application bita InShot. Iyi ngiyi urabona ifite iyi logo, turagenda gake kugira mwese mubibone. InShot niyo tura downloadinga. Nurangiza kuyidownloadinga, uze uyifungure. Dore ni iyi ngiyi, yitwa gutya, uze uyifungure. Nushyika hano, uzaza ureba hano ahantu handitse video, ukandeho, uhita uza ukanda hano handitse allow kugira uyemerere kwaccessinga muri device yawe. Hano rero ikintu uza ugakora, urabona handitse all. Kuba twebwe dushaka video, turaza dukanda hano bahite baduha video. Turaza dukanda hano. Nanone ka mbanze mbasobanurire ikintu mutari mwasobanukiwe neza. Hari abantu bari bambwiye ati ngo ko utari gusobanura, ngo ko ayo majwi ya video yawe atari kuvuga. Nkabibasobanurire neza. Njyewe video nari nashyizemo ni amajwi yari ifite, ari kugira ngo itaza kunsakuriza nyine. Ariko wewe ushyiramo video ifite amajwi, hanyuma ibintu baba bari kuvuga ukabisemura. Ibintu baba bari kuvuga ukabisemura. N'ubu ngubu ngiye gushyiramo video idafite amajwi kugira nirinde urusaku, kugira ngo mubyumve neza. Ariko wowe ushyiramo video ifite amajwi kugira ngo usobanure. Turaza ahangaha uhitemo video ushaka, numara kuyihitamo uze ureba hano ahangaha kuri V, kandeho, uhite ukanda kuri next. Noneho ikintu cya mbere uzakora, uzabanza uze ukore ino watermark y'iyi video. Dore ahangaha handitse InShot, uzakanda kwa aka gakubo, uhite ukanda handitse free remove. Free remove. Urabona ko watermark yarangije kuva. Ikindi kintu uzakora, uzaza urebe ahantu handitse kugira ngo tuyishyire muri ratio ya YouTube. Uzaza urebe ahantu handitse convert, aha ukandeho, ubundi uze ushyire hano kuri 16:9, uhite ukanda kuri V. Aha ngaha tuba tuyishyize muri ratio ya YouTube. Rero ukuntu uzabikora, audio uzahita ubona ahantu handitse record, aha ngaha ukandeho, uhite ukande kuri while using the app, uhita uza ukande OK. Aha ngaha nanone reka mbibasobanurire neza kugira ngo mutaza kugira. Dore iyo ushaka kurikodinga, uraza ugakanda kwa aka kantu k'umutuku, uraza ukagakandaho. Urugero kanze nsobanure nka filime, nze nyisobanure. Rukanda hano, urugero kanze nsobanureho nk'agace gatoya k'amasegonda. Haya basi. Iyo urangije ukanda hano, iyo ushatse wabyishe uratangira gutya, ukongera ugakanda kuri record, ugakanda kuri record, noneho. Ukaza ukongera ugakora ibyawe neza. Iyo ubonye ko uriya wabyishe, ukanda hariya, ukongera ugatangira, ukongera ugatangira. Rero abantu nizere ko basobanukiwe neza ukuntu babikora. Nizere ko nta muntu urongera kumbaza ukuntu babikora nyine. N'abantu bari bafite ikibazo ngo cy'amajwi ngo aza avuga nabi, biba byiza iyo ufite akamicrophone kugira ngo ijwi ryawe rize rimeze neza. Biba byiza iyo ufite akamicrophone. Rero iyi video niyo nari nabateguriye uyu munsi. Mukomeze mukande subscribe, turabakunda cyane.